Kuri wa gatanu tariki ya gatatu Nyakanga mwaka 2022 urwego rushinzwe umutekano ku rwego rw'akarere DASO District Administration Security Support Organ bo mu karere ka Bugesera batashye amazu abiri yubakiwe imiryango ibiri igizwe n'abantu 15 bo mu murenge wa Juru ho mu karere ka Bugesera. Iyi miryango nyuma yo guhabwa imfunguzo zaho batujwe hashya basazwe n'ibyishimo maze basangiza bitabiriye umuhango ubuzima busharire bari babayemo. Twacakiye neza cyane kuko badukoreye ibintu byiza cyane ingabo z'igihugu. Ingabo z'igihugu zaratwubakiye zifite imbaraga zishyiramo umwete. Ese bafatanyije n'abaturage n'imiyobozi n'abayobozi b'umudugudu badukorera byiza cyane. Ubu rero nta wabura gushimira ibintu kubera ingabo z'igihugu zatwubakiye turazemera cyane ni nziza kandi turashima n'umubyeyi wacu Paul Kagame. Umenye abakene ati mugende muzenguruka murebe aho abakene bari mu bafashe mu batabare babeheza. Ubu rero baratwubakiye ingabo z'igihugu zadukoreye neza cyane ubu turishimye cyane. Ubu batwubakiye tuwarete batwubakira dushe batwubakira igikoni batwubakira na rondereza. Ubu ducana kuri rondereza tugakubitaho udusafuriya mu kanya tukaba turariye. Ubwo rero ku kibazo cy'umubyeyi wacu Perezida wa Repubulika akomeza kuturwanaho muri ubwo buryo dutangira mituweli tukivuriza ku gihe ndumva ko ntacyo twamushinje ntako atagize iyo tutamugira twari no gupfa. Aba narishimiye ibikorwa bankoreye abadaso bansize ahantu heza bampaye inzu nziza naranabaga mu kinani mbese ni nko mu kinani nibera ahantu hadafututse ndarana n'abana mu n'imbyiro zose mu nkono ari akazu k'amafuti. Ubwo rero ngiye kubona mbona baraje baranyubakiye neza none banshyireho inzugi amarangi iki harakoteye rwose narishimye cyane bihagije none bampaye n'intebe ameza mana we ubu nashimye nashimye cyane. Mba muri iyo nzu y'amafuti nyine imyaka ine yose mbamo n'abana tugenda tugerekeranye n'abana barindwi ari akazu k'amafuti k'amabati umunani niko rwose ubu nashimye nashimye Imana nashimiye Imana cyane bihagije mbese ubu ndi kwidunda ni nk'agatenesi mbese cyane ubu ndumva ndi mu rundi rwego nanjye naratambagiye ubu nanjye nageze mu rundi rwego ndi kugaragara nk'abandi. Umwe mu baturanyi babo yavuze ko bari babayeho mu buzima bubi ko bishimiye kandi iki gikorwa cyakozwe na DASO ariko kandi bagashima n'intera itewe kuko ngo iyo umuturanyi abayeho nabi nawe biba ari umusaraba kuri bo ko batarya babona yicira isazi mu jisho. Okay abakunzi tubanye babayeho na mbega ni iby'iki babayeho bababaye akazu babagamo ngiye nkanjye uturanye nabo kari gafite aho bati burindwi ngo ni batari umunani muri make akuri ngungiwe izi mbaraga tuje duhagaze inyuma twabatiye leta rwose uyu musaza dufite imbaraga tu twe kucyakira cyane turishimye cyane ni uko kubana n'abantu mwegeranye ubona nawe ari kukuvuna nawe ari ukuntu uri kwishabikira ureba uko nawe washyira mu rugo bikakuyobera uyu muturanye nawe ukora nta kibazo afite ikibazo. Uhagarariye DASO ku rwego rw'akarere yavuze ko batari rwa rwego umuturage abona agahunga ahubwo ko ari urwego rwuzuzanya n'umuturage. Dusanzwe turi urwego rwunganira inzego z'ubuyobozi mu bijyanye n'umutekano ariko umutekano burya ni ikintu kigari ikintu ngihera ku muturage kandi muzi ko ibikorwa byose muri gihugu cyacu umuturage aba ari ku isonga. Twavuga rero ngo ntabwo twahugira gusa mu bikorwa bijyanye n'umutekano nk'uko musanzwe mubizi ibyo guhangana n'abajura guhangana n'abantu bakora ibiyobyabwenge cyangwa se babicuruza cyangwa se babinywa ariko tugomba no kureba n'umuturage imibereho ye nyirizina uko imeze. Twavuga rero tuti reka natwe nk'abantu bashinzwe umutekano turebe niba umutekano w'umuturage nyirizina turebe ku bijyanye n'imibereho ye ya buri munsi. Ntabwo wavuga ko ufite umutekano udafite aho uba ntabwo wavuga ko ufite umutekano utivuza ntabwo wavuga ko ufite umutekano utarya neza ntabwo wavuga ko ufite umutekano utivuza. Ni muri urwo rwego rero twategereje ngo reka natwe tugire icyo dukora dukorera umuturage kuko niwe tugomba nyine gukorera.
guhitamo iyi miryango byakozwe bite ese nuko ariyo miryango yari ibabaje kurusha indi gutoranya imiryango kuri bawusanzwe ubuzi abaturage bagomba gufashwa kubona amacumbi abo baturage rero batoranywa nyine hashingiwe ku miterere y'ubuzima bwabo bibujyanye ne n'amacumbi byere ku byozi bafasha kureba umuturage waba ukeneye icumbi cyangwa se kutureba muri babandi bakeneye amacumbi abari yo duheraho dushakira uburyo babona amacumbi usibye kuba wenda wamugira uruhare mu gutuza abanyarwanda heza ubundi bindi bikorwa bya daso ikorera muri aka karere ka Bugesera imaze kugeraho nibihe nganishije muri icyo cyerekezo ubu hamaze gutangwa inka eshatu ku baturage bazikeneye hubatswe amazu hejuru y'anga yabiri tutashyura umunsi harandane ubwo abayatandatu ayo mazu kandi yose agenda ahabwa ibijyanye n'ibikoni ubwiherero n'ubwogero nanone nigeze kuvuga yuko umuntu atagira umutekano adafite ibintu by'ibanze birimo na mitiweli twishyure n'abaturage barenga ijana mitiweli ibindi bikorwa rero bisanzwe ni ibyo dufatanya n'inzego z'ubuyobozi n'iz'umutekano zijyanye n'ubukangurambaga ku bijyanye no kubunga umutekano zijyanye no gukora amarondo zijyanye gahunda zijyanye no kubungabunga ibidukikije gahunda zijyanye no kwirinda ibiyobyabwenge ndetse n'izi gahunda zindi twavugaga zijyanye n'ibibazo bibangamiye imibereho myiza y'abaturage tuzigiramo uruhare iki gikorwa cyo kubaka izi nzu ese zuzuye bibahagaze amafaranga angana iki zombi uko ari ebyiri zatwaye arenga miliyoni imwe n'ibihumbi magana atatu hatabariwemo imiganda yagiye ikorwa kubera ko byagiye biba ngombwa yuko tunaza tugakora imiganda ibikorwa byo kumva amatafari guhereza abubaka ariko amafaranga nyirizina rikide abarika ni miliyoni imwe n'ibihumbi magana atatu arengaho dukeye cyane ni intambwe muteye idasubira inyuma ariko se noneho ubutumwa kuri iyi miryango ubutumwa kuri bagenzi bawe bo mu tundi turere cyangwa se n'abo muri aka karere ni ubuhe kuri iyi miryango yo nk'uko byagiye bivugwa tuzakomeza no kuyiba hafi uyu muhango kandi witabiriwe n'umuyobozi w'ishami ry'imiyoborere myiza mu karere ka Bugesera bwana Sebatware Majela avuga ko iki gikorwa kimwe n'ibindi bikorwa biri gutahwa ari ibikorwa nabyo byo kwibohora iki gikorwa kiri mu rwego rwo gutura heza ndetse no gutura neza ni igikorwa cyakozwe n'urwego rwacu rwunganira akarere ka Bugesera cyangwa se ubuyobozi bw'uturere urwego rwa daso intego z'akarere ku batuye nabi bari kubatuza neza ku buryo nk'urwego rwunganira akarere ubwo bujuje inshingano yabo inshingano yo kunganira akarere haba mu mutekano haba mu mibereho myiza haba no mu bindi bikorwa byose bishoboka bajya bunganira akarere mu by'ukuri ku buryo ibi ni ibikorwa binejeje ubuyobozi bw'akarere ka Bugesera inyubakire yayo urabona inzugi ni metalike iteyeho gasima irapavumye ifite igikoni ubwiherero aho gutekera urabona ko ari inzu kuko yujuje ibisabwa ni inzu ihagaze neza mu by'ukuri kandi ihenze kuri ubu butumwa wagenera iyi miryango noneho ihawe izi nzu ni ubuhe ubutumwa twagenera ino miryango ni ubutumwa bwo gufata neza izi nyubako bahawe izi ni nyubako z'urukundo rw'abana babo urwego rwacu rudufasha kunganira akarere rudufasha mu mutekano n'ibindi bikorwa n'ibi by'amajyambere mu by'ukuri bagomba kuzifata neza bakazikorera amasuku ikindi cyongeyeho bakirinda amakimbirane cyangwa kuzifata nabi kugira ngo izi nzu tuzajya tuzisura tuzakomeza no kubafasha no kubaba hafi no kubunganira mwabonye ko n'abaturage batoranyije neza bahisemo neza mu by'ukuri ku buryo iri jonjora ryakoze gutya rikahitamo aba babyeyi natwe tuzakomeza no kubunganira ariko nabo bafite inshingano yo kuhafata neza murakoze iki gikorwa nacyo kiri mu bikorwa byo kwibohora mu by'ukuri mbere y'itariki y'ejo itariki enye z'ukwezi kwa karindwi hari ibikorwa akarere karimo kagenda gataha hirya hino mu mirenge yose
ku buryo niyo mpamvu twaje hano muri umurenge wa Juru. Iki ni igikorwa urumva bari batuye ahantu hatari heza, ariko uno munsi bakaba batuye neza bishimye kandi batekanye, bashima n'icyerekezo cy'igihugu cyacu kirangajwe imbere na nyakubahwa Perezida wa Repubulika ndetse n'abamufasha bose. Izindi gahunda zo gutura neza ku buryo iki kije gisubiza n'ibibazo abantu baba bafite byo kwibohora koko mu buzima bubi no mu mibereho mibi. Yakomeje avuga ko imvura nziza arigwa yisubira, bakaba bazakomeza kureba n'indi miryango yo gufasha. Janvier Kamanzi, Sengabo, PTN TV, Karere ka Bugesera.